Sin ndababaye ubwo inkuru ingezeho mu kanya ibabaje nyababa bava dore imbogo harapfuye ariko Imana imwakire n'umuntu wese utari kubyemera singira ngo ari kubyemera kuko atabishatse wenda ni ukuri birababaje umuntu wese wagerageje gutabara davava cyangwa dore imbogo Imana izamuha umugisha n'umuntu wese wagize kurwanya umuntu wamutabarije ubundi agatangira kuvuga ko ari plank ashyiramo abantu ko ari plank Imana imubabarire umuntu wese wamukozeho inkuru nziza ni ukuri Baba yari umuntu mwiza si ukuvuga ngo ni mwiza ko apfuye abantu bose mwakoranye nawe bo kuri yo muramuzi nta mutima mubi sinzi icyo nabivugaho nanjye kuri aya masaha wicaye kumva ko dore imbogo cyangwa baba yapfuye birangoye kubyakira cyangwa kubyemera ariko nawe utarabyemera Imana igufashe ubyemere iguhe n'umutima wo kubyakira ni ukuri ikintu nagira ngo nisabire buri muntu wese turekeraho gushyira views mu bintu bitari byiza niba mugenzi wawe avuze inkuru gerageza uyica ukumbure uze nawe utange amakuru mazima nibaza nk'umuntu wese wicaye akavuga babaho inkuru mbi akavuga akabeshya akavuga ko atarwaye Imana imubabarire ubu nk'ubu kapfuye social media zacu tugomba kuzikoresha neza urajya hariya uvuge uramuka uyu munsi ariko hari ikintu wangije mu sosiyete ntabwo ari byiza njyewe ntabwo ndenganya umuntu wese wajya muri comment akavuga ibyo ashatse kuko nibyo tuba twabahaye nibaza ko tugomba kubaha ibintu bifite akamaro ntabwo waba washyize inkuru nzima hanze ngo umuntu azayifata nabi biterwa ni twebwe tubigiramo uruhare niba ngiye hariya nkavuga inkuru yo kurwanya cyangwa yo kuba ntapfobya ikintu urumva ntabwo utari muri social media atazi ukuntu bimeze azaza agashyigikira icyo kintu ni ukuri niba uzi kuri umuntu ukora kuri YouTube simvuze ngo umunyamakuru umuyoutuber niba uzi kuri we ukajya hariya ukarwanya ibintu udafitiye gihamya niba waremeje gukora YouTube kora ubushakashatsi urebe ikintu ngiye guha umuntu ni ikintu gifite karita imeze gute ndibaza ko iri ari isomo rikomeye ribaye kuri muntu wese wakoze inkuru irwanya baba ko arwaye upfobya bamuvuza inkunga yo kumufasha muri aka kanya sinzi ukuntu wicaye uri gutekereza ureba iyi nkuru iri kuvuga ko baba apfuye ikintu kimbabaje mu buzima ntabwo kizamo abantu bose mana yanjye abantu bose bavuze inkuru bose bari kurwanya vava bavuga ukuntu ari planka imana yonyine kuko nk'abantu mwe mukurikira neti tv show muramutse mwumvishe aneti yinywagezaho ni reality kuko telefone we yihamagariwe guturuka iwabo wa vava sibyo niba bamamagaye njye nari nanze kubyemera bamuhamagaye nonaha saa kumi n'umwe n'umushuti wiwe wa mbere ntanga kubyemera ndamubwira mbabarira umpe nimero z'iwabo basi mbabare mbabaze
babaza barambwira ati baba mu kanya bamujyanye muri morgue apfu. Tekereza umuntu wese wakuze inkuru kuri baba yanga ko bamufasha izi saha akaba apfuye. Gusa nyine abantu bakwiriye kujya tubahitamo ibintu bibareba bibafitiye umumaro n'abafite ibyo bakora byo kwereka abanyarwanda cyangwa sosiyete. Kubeshya inkuru utayihagazeho ukajya hari ugahemba inkuru ukavuga sinasubiramo ibintu bavuze kuko birababaje. Nibaza nawe aho wicaye wararwanyije umuntu wese wagerageje gufasha baba arwaye ugakora inkuru mbi kuri baba. Imana ikubabare. Nzi aho wicaye ko nawe udatuje. Sinakuri ku Imana niyo nkuru ya mbere ndabona nabo nyuma y'igihe kirekire twakira telefone kubwira umuntu ngo arapfa. Ejo umwana avuganaga wumva nta kibazo afite. Icyo wakoze njye ndagira ngo mbwire umuntu wese uri muri social media, iri ni isomo rikomeye ribaye ritubayeho. Nzi ko hari n'umuntu uri kumbona n'icano ndi kuvuga atari kubyemera ari kuvuga kari planka. Mana yanjye mugerageze gabanya amaplanka planka muzireke kuko ziratuma sosiyete yangirika. Nta kintu twaba turi kumarira sosiyete dukora amaplanka. Kuko urabona nk'ubu ngubu wenda nuko nawe wahagarika icyo Imana yateganyije ko kiba, ariko vava pe mu ryiza ry'aba YouTubers n'abantu bakurikira abantu mukuri ibiganiro uramutabariza comment wabonye bagutuka bavuga banka bagira uti planka. Ari niwo nabonye avuga ngo mfatanyije na Dr. M ngo biki. Ariko reka mbabwire ni ukuri twubake sosiyete nzima. Yonyine nizababaza twubake sosiyete ifite akamaro. Views zidafitiye abantu akamaro nta kintu. Uyu munsi urabona amafaranga ariko izina ryawe ibaze nawe wicaye kuri kamera ukavuga ibintu bidahabanye udafitiye igihamya urumva urwanya ko bafashwa izi saha akaba wicaye umeze ute uzongera kwicara imbere ya kamera avuga ikizi ukora imvuguruzo. Shamana banyarwanda urwango umutima mubi mwasize ku ruhande imitima mubi mukayishyira ku ruhande umuntu ababaye mukamufasha umuntu atakambye. Shamana cyakoze njye byandenze nanjye ubwanikwakire sinzi ukuntu mbyumva sindabyakira sindabyemera uretse amatelefone nafashe n'iwabo twavuganye ariko biragoye kubyumva pe biragoye. Banyarwanda ntagize umutima mwiza wo gutabarana mugafashanya. Biyise ko kimera amenyo natwe tumera amenyo koko. Ikintu nakwisabira umukunzi wa baba aho arahariho hose uri mu Rwanda uri hanze y'u Rwanda, ikintu yakora ni ugutabara umuryango we abari hafi mukajya mwubahana ari mu bitaro bamushyize muri morgue akagira abajyayo bakareba ko bimeze niba hari igikenewe bakafasha umuryango twese tukazaba turi hariya tugatabara baba tukamuherekeza neza nk'abantu twakoranye nawe nk'abantu bari bazi baba tukamuherekeza neza. Naho ibindi byo ni ukuri niba uri umuntu uri muri social media niba wiyita umunyamakuru niba wiyita umuyutube gerageza utanga inkuru ifitiye sosiyete akamaro. Nicyo ugiye kuvuga wenda ubona umuntu yakoze kidafitiye abanyarwanda akamaro genda reka kuza gusesengura ibintu udafitiye gihamya. Hari abantu bigize abasesenguzi abo nibo bari kwica sosiyete yacu. Genda urebe ibyo bintu bavuga ubone kuza ubisesengura ariko ubifitiye gihamya sibyo.
nk'uko namye mvuga ati dufashe baba na n'uyu munsi tube hafi ku muryango wiwe ahari ndabizi aho bamushyize muri moruge biba bigure neza imana izaduha umugisha nawe unkurikiye byo kuvuga nta kindi mfite cyo kuvuga nibyo sibyo ihangane bibaho urumva nk'uko warwanya urugamba rwo kumutabariza kumufasha kiriho sibyo ihangane rwose baba kuri njye yangiriye akamaro kanini ntakubwira kuko mbikubwiye ntacyo byakumarira ariko ni umuntu mpa ihangane niko ubuzima turimo bugenda gusa ni ukuri bantu mukurikirana inyigisho zo kuri shosho mediya mujye mugerageza muhitemo ibintu byubaka sosiyete umwanya agatera komantere mbi murebye n'ikiganiro ubanza ugenda ahantu hose basi urebe ibiganiro byanyuzeho ukora ubusesenguzi nk'umuntu mukuru ubone kuza uvuga ikintu kibi utuka abantu sibyo arega nibaza niyo nkunga niyo wayitanga umuntu yakubeshye ni akazi kiwe icyambere ni ukuba bikuye mu mutima wawe icyambere nta muntu uba ubukuye amafaranga mu mufuka kandi nzi yuko amanyanga kibaho muri iki gihe ibintu byose birakurikiranwa bigacukumburwa bikamenyekana ukurikirana reka kuza utukana sibyo banza ukurikire urebe n'abo biyita abasesenguzi urebe ibyo avuga apana kutiza umuntu umurindi ari kuvuga inkuru mbi ku muntu ahubwo wowe wakwishimira ko umuntu yicara ari kukuvugaho ibintu bibi esema niyo muntu yaba ari kubeshya wamuretse aho kuza utukana wamuretse mirama njye narangije n'ibyo navugaga ni isomo rikomeye ku muntu wese ufite YouTube channel yiwe ni ukwitondera ibintu dutangaza namwe mugize abasesenguzi cyangwa ab'abasesenguzi murebe inkuru ugiye gukora nibaza wowe wafashe umwanya wo kuza ubona views ibihumbi n'ibihumbi utagiye mu bitaro ngo urebe ukuntu ameze ahubwo ugashaka kumwicira inkunga yari bubone abantu bari bumuhe ukavuga ko ari amanyanga ukavuga ko ari nizere kugize isomo mu buzima bwawe ibintu kutwigisha bibaho kutwigisha nizere ko nawe ukuyemo isomo rikomeye ku buryo n'ubutaha ikintu cyose kizaba utazicara ngo uvuge inkuru y'ikinyoma kugira ngo ubone byose uri kumva neza nkicara hano nkatabariza umuntu cyangwa umuntu akaza akavuga kuko ashaka ubufasha ese uwo muntu afite karitsiye atuyemo afite mudugudu abamo sibyo afite niba ari kwa muganga rwari yari uri umunyamakuru niba uri umuyutube umunyakuru ushaka gutanga ibintu bizima ufite abasabusikarayibuzi bangahe bagukurikira ushaka kubaho ubuzima kuki utajya muri uwo mudugudu uwo muntu ukahakurikirana ukahamenya ukamenya ibyo bintu umuntu waje kuvuga inkuru kuri aneti tivi shoo ibintu ari kure nibyo kugira ngo usesemo apana kwicara ukavuga ngo ngiye gushyira hari ibintu mbone byuzi ibihumbi n'ibihumbi mu gitondo mbyuke mbona amafaranga ariko ibyo bintu nta kintu bimaze ndakubwiza ukuri nawe ejo ni wowe nibaza niba waranze kumufasha akirwaye uri kumurwanya bagutumira ukajya hari ukavuga bya bintu ni ibinyoma uyu munsi wicaye umeze ute urumva umeze ute mu mutima wawe umubiri ni umubiri bavandimwe
kandekera nta kindi mfite cyo kurenzaho mbabarira abafite ubufasha begere aho ari mu bitaro Kibogora bajyeyo oya aho banyura hose bagerayo sibyo aho banyura hose ararwaye Kibogora niho ari muri moruge na nimero bari barashyizeho nimubona zidacamo sinzi ikindi nababwira njye nibyo navugaga nta bindi murakoze.